abantu bakunda umuntu ufite ariko imana yo kabyara iyo iyo umaze kuba impfubyi abantu baguhunze irakubwira ngo humura ninje se w'impfubyi iyo upfakaye abantu bose bari kwangura umuteramwaka imana hitandukaniye n'abantu iravuga ngo ndi umurengezi w'abapfakazi yesu niwe wavuze ijambo uwo ari we wese atashobora kuvuga aravuga ngo yemwe abarushe agerekaho n'abaremerewe aravuga ngo nimuze munsange ndabaruhura turimo ibidukange tegereje mesiya kandi azaza turimo ibidukange mesiya Imana yarinze mwebwe mwese shima Imana nange yandinze Imana yacu nihabwe icubahiro shimiye umushumba wantekerejeho akantumira Imana imuha umugisha kandi kaze mwaduhaye nange ndari bifurije mu bwami bwo mwijuru umuntu wese tugiye kubana muri aya materaniro musabiye umugisha hanyuma nitwa Vestine Nyirapasika kuri YouTube bakunda kwandika ngo muka Pasika ariko nitwa Nyirapasika Vestine ndi umubyeyi mfite umugabo n'abana bane ndashimira Imana rero yanyemereye ikampamagara itabitewe n'aho mvuka ahubwo igaha agaciro icizankoresha natangiye gukorera Imana ndi muto mfite imyaka 9 kandi Imana impamagara itankuye mu muryango ukomeye cyangwa se umuryango yubaha wari umuryango utazi Imana ariko ndashimira Imana ko ico tuzaba co kirutaho tuvuka siko mutanyumvise di narimvuze ngo ico tuzaba co kirarutaho tuvuka iyi imana itandukanye n'abantu abantu bakunda ufite muranyumvise abantu bakunda umuntu ufite ariko imana yo kabyara iyo iyo umaze kuba impfubyi abantu baguhunze irakubwira ngo humura ninje se w'impfubyi iyo upfakaye abantu bose bari kwangura umuteramwaka imana hitandukaniye n'abantu iravuga ngo ndi umurengezi w'abapfakazi yesu niwe wavuze ijambo uwo ari we wese atashobora kuvuga aravuga ngo yemwe abarushe agerekaho n'abaremerewe aravuga ngo nimuze munsange ndabaruhura mu mukomera amashi yo kabyara yo gaheka ahatandukaniye n'abantu ntabwo yagusanga utyo ngo agusiga utyo aha murabimvise ntabwo yesu yagusanga utyo ngo agusiga utyo byanga bikunda iyo uhuye na yesu amateka arahinduka hanyuma munyemerere tuganire ijambo ry'imana turasoma mu gitabo cya Esteri ibice 2 umurongo wa 17 igitabo cya Esteri ibice 2 umurongo wa 7 ari ijambo rivuze ngo Esteri ibice 2 umurongo wa 7
aravuze ngo umwami abonye Esteri aramushima amurutisha abagore bose aramukundwakaza amurutisha abakobwa bose bituma mwambika ikamba amugira umwamikazi mu kimbo cya Vashiti. Amen. Tugiye kuganira ijambo Imana ishize ku mutima rifite insanganyamatsiko igira iti dufite Imana ihindura amateka. Kangasubiremo. Nari mvuze ngo intego y'ijambo tugiye kuganirira igira iti dufite Imana ihindura amateka. Iri jambo kuribwiriza ntabwo birangora kuko amakuru afatika turayafite ko dufite Imana ihindura amateka. Kuko natwe ubwacu turi ibihamya. Siko mutanyumvise di. Natwe ubwacu nawe ubwawe uri igihamya. Ko Imana ihindura amateka. Uko abantu bari bazi kuzaba ntabari kuba. Ahubwo ukaba ku Imana ishaka kuba. Ndashimira Imana inyuranya amaboko. Uko abantu bari bazi kuzaba ntabari kuba ahubwo ukaba uko Imana yacu ishaka. Muyikomera amashi. Izi nkuru dusomye ni umukobwa witwaga Esteri ariko siko yahoze ahubwo yahoze yitwa Hadasa. Uyu Hadasa rero yari impfubyi. Yabaye impfubyi ryari? N'igihe Nebukadinezari yateye Yerusalemu arahagota. Hanyuma rero amaze kuhagota i Yerusalemu abantu baho bacikamwe ibice. Bamwe bajishushane abandi baji Babuloni. Uyu Hadasa rero ajishushane ariko ahagera adafite amateka meza. Ariko ndashimira Imana ihindura amateka. Yahageze ari impfubyi. Yabaye impfubyi ico gihe Nebukadinezari ateye Yerusalemu. Hadasagira ingorane papa na mama we barapfa. Ariko nubwo papa na mama bapfuye Imana irari impfubyi bari kumwe. Haleluya! Uyu Hadasa ngo papa we yaramukundaga ndetse n'iri zina Hadasa rikomoka ku giti cyitwa umuhadasa. Iki giti impamvu ise wa Hadasa yakimwitiriye ngo cyari igiti cyashoboraga kwihanganira ibihe byose. Iki giti igihe izuba ryavaga ari ryinshi ntacyo iki giti izuba ryari ryagitwaraga. Imvura yagwa iki giti ntacyo cyabaga. Kandi ngo iki giti cyabaga hagati y'ibindi biti kandi ibindi biti bigikikije ngo byabaga bifite amahwa. Hanyuma umuyaga wahuha ibiti bikikubita kuri cya giti cy'umuhadasa kubera ko gishoboye kwihanganira ibihe ngo amahwa y'ibindi biti ntagire icyo gitwara. Banza mutanyumvise neza. Iki giti ngo cyabaga hagati y'ibindi biti ariko ibiti bigikikije ngo bikagira amahwa. Iki giti cyo nta mahwa cyagira. Icyakora ngo hari ikintu cyarangaga iki giti. Iki giti ngo cyagiraga umuzi muremure washora gukamanuka ukagera hasi ngo izuba ryavaga ryinshi ntacyo iki giti cyabaga. Igihe izuba ryabaga ari ryinshi ngo cyo cyavomaga mu butaka. Hari impamvu tutagushwa n'ibisha byose dufite aho tuvoma. Hari impamvu ibihe bitaduhindura ntitugushwe na corona. Nuko dufite aho tuvoma. Abanyumvise haleluya. Ibyo kutugusha birahari. Abirirwa baja mu bapfumu barahari. Ibiguzi batanga ni byinshi ariko nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Muraho. Nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa. Ndi kwimukira i Musanze umva ninjiye mu buhamya. Nabwo murabushaka?
ariko se muri kunkunda nzagaruke wabere kukuntu nabakunzi ubwiza bw'Imana buri kuri mwe kuko nicaye hariya mbonye umukororombyi ugose hano mbona uwo mukororombya uri kugera kuri buri muntu wese umuntu umukororombya wageragaho nabonaga yambaye amababa akaguruka Imana irambwiye ngo hari ibintu dusize byari byaradutsikamiye mbonye turi kuguruka Imana irambwira ngo ibihe bibi ntibibakange Imana izatabara umuntu uti Imana izatabara umuntu ititaye ahimusanze bibihe turimo ntibidukange dutegereje Mesiya kandi azaza ibihe turimo sije turanga ntibidukange dutegereje Mesiya kandi azaza ko tutarepetanye muri kumba ntazi kuririmba we uretse ko bari kuncurangira nabi ibibihe turimo ntibidukange dutegereje Mesiya kandi azaza ibihe turimo ntibidukange dutegereje Mesiya kandi azaza turekera amasaha ari kugenda hajya mutaga sangahe ariko ho gutinda mu bitaro watinda mu rusengero narimvuze ngo nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa ibyo kutwica birahari ariko dufite aho tuvoma ndi kwimukira Musanze nakodesheje mu rugo rw'umurozi kandi ubwo nimutse umugabo wanjye ari indembe kandi mpageze ari umuntu nkodeshereje ntayo kwishura inzu ngira ariko Yesu warakoze nikiturizwa n'ibyago biriho kandi ari kuki turizwa ibyago biriho kandi byo mu gihe gito ntayo kwishura inzu ashimira Imana ihindura amateka iyo tubivuze abantu bamwe baravuga ngo ni ukwirata ariko nshuti zanjye iyi mana igiraho ikubura umuntu ikagira nahe mugeze nyiri gipangu yari umurozi wo mu rwego rwo hejuru
umuntu aje kunsura arambira ati mama bara iki gipangu urimo nyiracho numurozi nta muntu hatinda iyo hatinza urapfusha cyangwa wehe ugapfa ndamubwira nti ngenda senga bigeze saa 9 z'ijoro mfata amasengesho ndasenga nzenguruka mu cyumba ndasohoka nje hanze mwuka w'Imana aramfata ndasohoka njya no hanze nyuma ya porutayi ngiye kumva numva nyirigipanga avuga ijinduru Imana irambwira ngo senga cyane kuko uri gusenya ubwami bwa Satani ndasenga numva umusaza avugisha induru Imana irambwira ngo mwana wa ukoze ibyananiye abandi undwaniye ishaka urandwaniriye Imana irambwira ngo mwana wa nushaka uje kwiryamira irambwira ngo ariko mu gitondo umurozi araza kugusuhuza tumuha umukono barokore dufite Imana ivuga abantu mwese mu nkuru ikendagira ngo mbabwire ko dufite Imana ivuga abahakana ko Imana yacu itavuga nge ndi umugabo wo kubihamya nabonye Imana ivuga kandi gakura mu mvugo igashira mu bikorwa irambwira ngo umurozi arababaye araza kukuroga ati madati kutari kumpa umukono nti Imana yambujije ati kutari kumpa umukono nti Imana yambujije ati niko madati ntabwo uri umurozi nti ndi umuhanuzi banza ndagaruka vuba mwankunze arambwira ati niko mada wanyemerera nkagusubiza amafaranga yawe ukaja gukodesha handi nanjye ni fiere ryinshi ndi niko muze wanyemerera ukimukano nkahagura umusaza umujinya waramuriye arangije arambwira ngo mada reka nkubwire urara mukutimutse nutimuka numara iminsi itatu udapfuye uzamenya ko ntari umurozi nanjye ndamubwira nti muze twumvikane aha ni ntahagura uzamenye ko ntari umuhanuzi ndamubwira nti tuzareba iyo mana izashigikira umurozi ikimura umuhanuzi hoshi amina musaza umujinya waramuriye arangije yinjira mu nzu nanjye mba ninjiye mu nzu umutwara ati niko sheri nanjye ntishu aduhangara utongana n'umurozi ati ubu sinakwica biragenda bite ndamubwira nti sheri humura nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa ndamubwira nti ahubwo reka nje kumuregera Imana ibikunaniye uje uraja kubiregera Imana ibikunaniye shugenda uje kubiregera Imana Impamvu Eliya ku musozi Karumeli yanesheje abahanuzi ba Bayali nuko yabazamuye akabajana aho Imana ikorera siko mutanyumvise di kangasubire mu banza murangurira ibombo Impamvu Eliya yanesheje abahanuzi ba Bayali hariya ku musozi Karumeli umva ntarindi banga yakoresheje nuko yabafasha akabajana aho Imana ibikunaniye uje urabifata ubijane aho Imana ikorera zamura haleluya hanyuma nagiye gusenga ibyumba mu mazi mpamagara abadamu babiri b'inshuti zanjye turagenda tugeza ibyumba mu mazi tutaratangira no gusenga ngiye ko nambona umuntu usanzwe umugabo usanzwe araje aravuze ati mwebwe uko muri batatu ati wowe munini Rano no kuba munini ni byiza ugaragaraga mbere. Avuga ati ngwino hano nkubwira uko Imana ivuze. Mba mvuye mu mazi ati ukiva mu rugo Imana yumvise gusenga kwawe. Imana ikeneye abantu barahaguruka baza aho bagiye. Siko mutanyumvise? Imana ikeneye abantu barahaguruka back as an eden den. Basket and heckle officer and a peace. Imani irashaka abantu bahaguruka baza aho bagiye. Umuntu utazi yajya arayoba ariko umuntu uzi yajya ntabwo ayoba. Arambwira ati madam ati ukiva mu rugo Imana yumvise gusenga kwawe. Ntabwira ntakakanya
ati rwose ati mana abonye umuhati wawe ndi ati wazanye ibyifuzo bitatu ndi ko mfite byinjira ati by'Imana yabonye ni bitatu naho twikorera byinshi buje byibona ni biki arambira ati cyambere ndi umugabo wawe ararwaye arageze igihe cyo gupfa Imana iravuze ngo ntabwo agipfuye nanjye ndi amina nari nkimukeneye amena uranyumvise arambira ati umugabo wawe yarageze igihe cyo gupfa Imana iravuze ngo ntabwo agipfuye nanjye mba navuze ndi amina nari nkimukeneye amena oya ugomba kuyibwiza ukuri arambira ati cya kabiri nti mufite ideni ryabananiye Imana ikwishuriye ideni nti amina ati cya gatatu ni ahantu kodesheje nti aho nyiri igipangu yakubwiye nabi ntuzi ukuntu yandutse Imana yababaye kuruta uko wababaye nti nayo si bujya yabibonye ati Imana yababaye ndashimira Imana ihagarara ku mukiranutsi nashaka abari mugufi nashaka abatega igare nabashaka abayurira moto kuba kiranuka birahagije Imana ikamuhagararaho muvuge ngo amen arambira ngo Imana yababaye kuruta uko wababaye iravuze ngo nyirico gipanga irahamunyaze irahaguhaye arambira ngo ikimenyetso ukiva hano uragera Nyabugogo ukigera Nyabugogo urita ba telefone y'umugisha irabivuye muri Canada iyo telefone ukimara kuyitaba ni igisubiza Imana igusubije uyu munsi nahise mbwira abatwari turi kumwe mu mazi ntibaye nje ndatashe bati niko kutashe Imana ivuganye nanje iyi Imana ivuze nkumva ko ari yivuze ngomba guhaguruka nkaje guhura n'ibyivuze abavuganye n'Imana haleluya mureke duhaguruke tuje guhura n'ibyo yavuze barambira bati niko kari wa warura duhanurira nindura duhana nti namwe mwihanurire ndatashe naragiye ngeze Nyabugogo nagiye kumva numva telefone irasonye ndebye guce mbona ni nimero yo hanze nitabanye fiyeri nk'umuntu wavuganye n'Imana ndi alo o o o o o o o o ati ni wowe nyira pasika ndi go ati naragukunze njyewe ntago mba muri Afurika ndi muri Canada nshaka kukoherereza fanta uba muyihe banke nabaga muyihe uwo muri kumwe mumbwirire ngo uretse Yesu nti twari dusebye uri kwibuka bari kukubarira iminsi uri kwibuka utuye mu ntara uzi ko wajya umucera ruko watashe ubukwe turashimira Imana ihindura amateka perutse kubwiriza abantu ndababwira nti uwibagiwe amateka yica amategeko twari dukwiye guhora tuzirikana aho Imana yadukuye ukibuka ukuntu mu muryango bavugaga ngo nta cyiza kizahaturuka ukibuka ukuntu wagendaga wambaye ibirenge nubwo utarubaka etaje ariko none hararutejo ubuse muranyumvise n'abazifite ni byiza ariko uko turi kose burya nta muntu utagira uwaruta siko mutanyumvise di nari mvuze ngo nta muntu utagira uwaruta nubwo ukodesheje ntabwo urara mu kiraro menya ko hari abarara mu kiraro turashimira Imana ihindura amateka mureke tuje duhora tuzirikana ineza y'Imana triple no hope jawicara uri wenyine nta n'umuntu ukubwirije wehe ubwawe uri igihamya wibuka ukuntu wize muri primaire bigoranye hi usubiza amasi inyuma he wibuka ukuntu mwabaga mwariye neza mukarya amamesa
ariko uyu munsi turi kurya amavuta mazima mukomere imana yacu amashi umusaraba ni wo bendera yacu twabakijijwe twemeye n'isoni zawo ni utuneshereza hopin ukuri none birarutejo ukwiye kubaha imana nta uguhase ukaza gusenga batabanje kuguhamagara ugatanga icyacumi nta ubanjije kugusaka cyane ko dufite ibyatuma dukorera imana nta uduhase nta banke nabagamo ushobora kuvuga ati si koko biba nta banke nabagamo sinari nzi ngo kubika kuri banke ni iki ariko ndashimira imana ihindura amateka ukundi none uyu munsi ntabwo birutejo ase ubu n'ubu nta konte ngira ayayayayaya umuntu yakwambara guca nta konte gusa niba nambaye guca ndi Kigali ejo bundi nagiye Dubai nari nambaye gute turashimira imana ihindura amateka muri iyi ndege ejo bundi rwose kandi no mu kwa cumi na kumwe ndurira indi ukubera imana ano ukubera imana kubera imana ukubera ikiwe ukubera imana ntabwo ari amashuri ukubera imana ntabwo ari aho tuvuka ukubera imana ukubera anza DJ gucuranga ikinyaruhengeri byamunaniye kuko mba mbabyiniye ikinimba rwose haleluya muracyafashwa muracyafashwa cyangwa ubuhamya tubwihorere noneho rero ndamubwira nti nta banke mbamo ati none bigende bitandire kangere mu rugo ndakubwira uko biragenda mbangeze mu rugo mbambwiye umutware nti sheri hari umuntu hanze wambwiye ngo mbese nta konte ngira ngo anyohereze amafaranga ati se yakubwiye ngo nangaye nti yambwiye ngo ni fanta ati si nkanje ibyo ko ntanabizi ariko mana warakoze ndirukanka njya kureba uwo muntu wadukodeshereje ndamusobanura arambwira ati ibyo biroroshye cyane mubwira yashyire kuri telefoni n'ubwa mbere nari ngiye kurotira amafaranga yo hanze hari mubwira ashyire kuri telefoni urajya kuri banki yose ushaka naramwandikiye namubwira ni rero shyira kuri telefoni mu minota mike nabonye imibare yanditse muri telefoni narirukanse njya kuri beka ntido batibikisi ndi imibare batibikisi ntido imibare utagushima ni nde utagushima nuwahe utagushima yavahe haleluya kuri banki bahise bambwira bati si wafotoje irangamuntu ntibayifotozaga gute bati genda hariya wa genda ufate igipapuro hariya wuzuze igipapuro ngifashe kuzuza birananira mba navuze ndi kandi aba bantu baransuzugura reka nihagarareho mba ndebye umupapa nawe uje muri banki ntumva wanyemerera ukanyuzuriza ndi nibagiwe rinete zanje arambwira ati abantu mwambaraga rinete kandi ntazo nambara ati iyo mutazamuye ntabwo mureba neza abaranyujurije ati ngaho je hariya mba ndagiye kuri gishe mbandahereje bati tuyaguye mu madorari ni mu manyarwanda ku mutima nti idorari sinabyiviramo nti mu manyarwanda nagiye kora mbona bateruye ikibandari bateruye iki gusa aba bampereza udufaranga twanjye bari kundatira amafaranga yose ya banki mbona bateruye ikindi mbona bateruye ikindi ariko se mbambwiye uwo turi kumwe uri inyuma yanjye nti niko uyu ni umukozi wa hano cyangwa ni umushyitsi ati asanzwe akora hano aba mpaye igipapuro ati madati ngaho sinye nasinye ntarebye ngo umubare nangahe ariko ntimwandenganya bwari ubwa mbere ndasinya mba ndamuhereje ati rero amafaranga yawe tuyashyize mu manyarwanda ni miliyoni umunani nikubise hasi mera nk'urwaye igicuri
aba turi kumwe muri banga batese wa batumuda amarwaye gicuri mba ndahagurutse bati niko mada usanzwe rwari gicuri ndi nuko ntamenyera abantu benshi narayafashe amafaranga narayafashe nyashira mu gitenge nta sakoshi nayo nagendanye gusoka muri banke byarananiye nandi kwa umuntu ngurike nta amafaranga yanje amafaranga kwambo ku muhanda byarananiye nandi kuba ni gare nti munyonzi nti hafu tangonga nari nikuje kwambuka kwambuka birananira nageze mu rugo umutware ati niko sheri ntikarame nangahe nti ni ibi byose ati byose ni byacu ndi atupo biradusaba gukinga cyane twafashe amajerekani dushira ku rugi dufata amasorori dushira ku rugi imbere hari ni gutambuka tuti mwabisambo mwe niba ari amafaranga yacu turayarinze amena umutware yararembye ariko yarebye ku mafaranga akira nta na parista mwe uyu munsi aho umurozi yari atuye uyu munsi hatuye umuhanuzi muracyafashwa iki giti rero ngo cyari gifite umuzi wamanutse igihe izuba ryabaga ryinshi ngo cyo cyavomaga munsi ibindi biti byacikubitaho ngo ntibigire icyo bigitwara ngo cyahoranaga ibibabi bitoshe ise wa hadasa rero acyitirira hadasa hadasa rero abaye impfubyi yisanga ishushanyo ahageze ahagera atagira amateka ariko turashimira imana ihindura amateka umunsi umwe umugabo witwa Hasuwerusi wari uyoboye 127 ngo afite ibirori agira ibirori n'umugore we nawe afite ibindi birori hanyuma ngo amaze gutereka abantu bamaze gusinda arababwira ati hari ikindi ntababwiye ati mfite umugore mwiza ku isi niwe wa mbere abandi bati wimutubwira ubwiza utamutuzaniye Hasuwerusi ati mugende mumuzane we ngo uwatumye aragenda asanga umugore we nawe afite ibirori umugore we yitwaga Vashiti Vashiti ababwira ati mugende mumubwire ngo nanjye mfite ibyanjye birori ntabwo ndaza intumwa iraza naho Esteri nubwo ari impfubyi afite intwaro yitwa gusenga gusenga ni ubuzima gusenga ni imibereho abaje gusenga haleluya amasengesho ashobora kutagira umubyizi ariko agira umusaruro amasengesho ni umutungo wimukanwa amasengesho asiba inzobo abazicukuye bagihari amasengesho adukuraho igitutsi amasengesho atuma tubyara amasengesho atuma dukora ubukwe amasengesho atuma twubaka amasengesho atuma tuba abangaba turi bo amasengesho gusenga kenshi biteza imbere ariko gusiba kenshi bisubiza inyuma ziko mutanyumvise ngasubiramo gusenga kenshi biteza imbere ariko gusiba kenshi bisubiza inyuma Esteri nubwo ari impfubyi ariko akaje ariherera ati Mana ni wowe se we ni se w'impfubyi Mana iti humura nzakurengera nzakugira umwami kazi Esteri akavuga ngo wi Mana ikamubwira ngo nubwo uri impfubyi ndi Imana ivuganira impfubyi nubwo utagera epfo na ruguru ndi Imana ifite ubuzima buhoraho Esteri ngo abika iryo banga ku mutima haleluya umwami rero ahamagaza umudamu we ngo amwerekane Vashiti baramubwira bati umugabo wawe aragushaka ngo akwerekane mu birori Vashiti ngo aravuga ngo hoya nanjye mfite ibyanjye birori naho ari guhakana Esteri ari gusenga mureke mbabwire ijambo riryoshe ntabwo ubutayu bukuraho icyo Imana yavuze ahubwo ubutayu ni inzira bera banyuramo bagatabarwa uziko mutanyumvise we ntabwo ubutayu bukuraho icyo Imana yavuze ahubwo ubutayu ni inzira bera banyuramo bagahura n'icyo Imana yavuze Esteri yari ibereye mu nguni hari ari gusenga dore ngo kwerwaga n'umugabo witwaga Morodekayi ngo yari umuhungu wa se wabo
hanyuma rero Vashiti yanga kuza abaraho muri iyo nteko bose barababara bahita bavuga bati aradusuzuguye siweho gusa suzuguye twese aradusuzuguye hasuwe rusi nawe ngo ararakara uburakari buramufata aho uburakari bushiriye hanzurwa inama ko hakwiye gutoranwa undi mukobwa waba umwami kazi inama iranzurwa umwami aravuga ngo nanjye ntaco narenzaho shingiye ko Vashiti asuzuguye naho iyi mana twiringiye ivuga bike ariko igakora byinshi ziko mutanyumvise di ivuga bike ariko igakora byinshi hari nibyo ikora itarabivuze noneho inama iranzura burasabwa ati nibyo koko icyo gitekerezo nico naho bari mu nama Esteri nawe ari gusenga mureke mbabwira akantu karyoshe turashimira Imana ku inama zose Imana ibizicayemo inama zose Imana ibizi uba warapfuye ifese niyi nuko Imana yari izicayemo oya kugira ngo ubimenye neza inkuru za Yosefu bibiri ivuze iki bibiravuga ngo Yosefu bene se bamwitega kiri kure baravuga ngo nguriya karose Yuda aravuga ati kubera ko yajaga aratwirataho akavuga ko ari uzaba umwami none tugize amahirwe araje kandi papa wamukizaga ntawuhari mureke tumwice ubundi birangire Yuda aravuga ati kubera n'uburakari nje mfite ibiryo azanye ntabwo ndabirya ntari namwica turabanza tumwice ubundi turarya ruko tumaze kumwica ngo banzura ko bagiye kubanza kumwica bakarya bamaze kumwica aracari kure ntabwo yari yabageraho Rubeni ashira gatoki hejuru bati vuga vuba vuba rero atugereho twarangije kunoza inama Rubeni atumva rero ngiyewe ntabwo mbabujije kumwica ariko ndashonje igiye muraba muri kumwica nanje ndaba ndi kurya murangiza kumwica nanje ibiryo mbimaze Yuda ati ye data we ninzara mfite ubuzi nimara kumwica ndi kuziki Rubeni atumva rero murike tubanze tujye noneho turamwica nyuma umva uko bibiri yivuze bibiri avuga ngo bicajwe no kurya bibiri avuga ngo bicajwe no kurya uzi ko abanzi bacu bicazwa no kurya tukabyara uzi ko bicazwa no kurya tugakora ubukwe uzi ko bicazwa no kurya tugatura mu mujyi wa Kigali none uzi ngo nibo babigizemo uruhare bicajwe no kurya turatabarwa abantu nka batatu bibutse neza y'Imana batanga abandi batere haleluya bicajwe no kurya tugatabarwa si ti crève en pesco te drainos impamvu uriho si uko ibyo kukwica bitariho ahubwo Imana irabirangaza tukabaho wibutse ko yabirangaje wibutse ko Imana ibirangaza tukabaho ababyibutse mutere haleluya nta kibazo eske titre ni a lot prisoners ahugeze nta mwanzi wawe wabigize mu ruhari ahubwo ibifite mu ruhari yaramurangaje ubaho hey la latifa ibifite mu ruhari yaramurangaje ubaho eh nge ngiye gukora ubukwe umukobwa baramutumye ngo azandoke hey ngo mpinduke umusazi ndi umugeni nagiraga amabukwe w'umuhanuzi kazi nuko aherutse gutaha nagiraga amabukwe w'umuhanuzi kazi
yajaga mu mwuka ati wi ati Imana irambiye ngo ejo bari bazakuroga ariko Imana irakurengeye umukobwa bamuha ibiguzi ngo azandoge umunsi yabizanye babimufatana ari mu muryango iwanje uyu munsi wa none n'umusazi na bugingo n'ubu sinje wabimusabiye ahubwiye niyo yabikoze muranyumvise imana ije birangaza tukabaho usubije amaso inyuma ukareba impanuka ah uzarebe yuri mu modoka uzarebe kunda amagare mwa muri kugenda muri kubisikana cyangwa uri kuri moto ah wala kono kabana mu matara nyuranye mu anyuze mu modoka rakasakase ukabana giye kugonga ukabana rongera garutse atariko motaruzi moto ntabwo mu motaruzi moto ahubwo imana yarangaje impanuka komera imana yacha mashi hey kitri blessance dufite byinshi byatuma dukorera imana ntawe uduhase ngo bicazwa no kurya igihe bari kurya ubutabazi bwarabonetse siho bahinduye gahunda bati twice ihene yosefu tumugurishe haba hapfuye ihene yosefu abaho uwo muri kumwe mundebere mu maso umubwire ngo ihene ntiyasenze igomba gupfa ariko yosefu ba yosefu haleluya nzige bampaye ke mushumba hari ntabwo muracafashwa maze rero nashatse naho isaha imani ngira hari ahakurya yewe reka twerekeze ku musozo nzagaruka inamiranzurwa buri wese avuga umukobwa mwiza zi ngo batanga abakobwa beza morodeka ariko nange hari agakobwa nzi kitwa Esteri wapfa nako kugashiramo kugira ngo umubare wuzure ariko mana ntabwo uburu kugenze ngami mana yacu araturinze uturinde umujinya wa satani uturindira muri zishaje uraturinda ntitwapfa nubwo twahuye n'ibigeragezo inzitane n'ibibazo byo mu isi abakobwa batunganyiriza icumba ufite umuryango ukamwitaho abafite ba nyirasenge bakaja kubagurira amajipo agezweho abafite ba tantine bakabazanira amavuta agezweho ariko Esteri we arwanisha intwaro yitwa gusenga gusenga nibwo buzima gusenga ni imibereho murekeraho mana wangiriye neza mana nanjye ndagushima ntabwo wandemanye amahembe yeah,
ngwa kundwa nikone kune sikamuri bazikamukunda abo bahaye kubarinda ngo bakwitegereza Esther bakabona tandukanye nabantu kumbe iyo uri mu mugambi w'Imana abantu bose bategetswe kugukunda Hallelujah. Nari mvuze ngo umuntu uri mu gihe niyahuye ni ntabwo warwana igihe kirarwana. Reka mbabwire. Umuntu Imana yirahirikagirica. Ikarahirikagirica. Iyahuye ni ntambara. We ntabwo arwana. Indahirira irarwana. Ose muranyumvise. Iyahuye ni ntambara. We ntabwo arwana. Ahubwo indahirira arwana. Mukomere Imana yacu amashi. Umunsi uragera. Hatu mukobwa wa mbere natambuke. Ye kuvuga ahantu haryoshye buri wese antega amatwi. Baravuga bati umukobwa wa mbere agiye gutambuka. Umwami ashira agatoki hejuru aravuga atumva rero amatora mwari mumenyereye ntabwo ariko biragenda habonetse impinduka bati bimeze gute umwami ati mumenyereye amatora yo kwandika udupapuro ntabwo uyu munsi turandika udupapuro umwami ati mumenyereye amatora yo kuja umuntu inyuma uyu munsi ntabwo ari kuja umuntu inyuma ariko ndashimira Imana ifite ubundi buryo Iyo tora yakuje umuntu inyuma Esther ari kubona abamujya inyuma ariko ndashimira Imana itugenda imbere Imana yabwiye Yeremiya iramubwira ngo nakumenye ntarakurema iherutse kubwira kuro ngo kuro we nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize nzakuyuruzabami kugira kenyeze ibihindiza by'ibyuma nzabicamo kabiri iramubwira ngo ka amarembo yawe ntabwo asuka irembo ryose rifunguwe n'Imana irembo ryose Imana ifunguye nta muntu urifunga babwira umwami bati none ubwo biragenda bite umwami atumva uko bimeze ninje njenyine wemerewe guto ninje njenyine wemerewe gutora uwo nshaka uwo naramuka nemeye ndamutunga inkoni haba amatora adasanzwe uwo mwicaranye mumbwire ngo habaye ibidasanzwe hari ukuntu abantu bari babimenyereye uyu munsi habaye ibidasanzwe ukuntu wavuga bati nani kwa sanzwe ariko uyu munsi habaye ibidasanzwe Thank you.
kuvaho oya tuzigumanira haba mu rubu buzima ndetse no mu buri imbere curanga abandi aza ni fiyeri yambaye inkweto ndende zivuga ngo itakuri imbere waseba umwami babona nta maranga mutima umwami avuga ati mumubwire ko ziriya nkweto zitajanye n'igihe baba mukuyeho haba haje uwamini yambaye ubusa umwami ati mumubwire ko yibagiwe kwambara ntabwo munyumvise umwami ati mumubwire ngo yibagiwe kwambara baramubwira bati hangana umwami ntabwo aguhisemo ngo abakobwa bose abantu bari biringiye baratambuka Esther ari mu rugo ariko mani kamubwira ngo humura igihe kirageze hanyuma abakobwa bose ngo bamaze gutambuka ushinzwe kujana abakobwa araza tumva we niwe usigaye nangwe nuje guseba nk'abandi ndashimira imana idusebazura ndashimira imana aho abantu bari batwiteze ngo niho dusebeye niho imana itwambikiye ikamba aho abantu bari bakwiteze ngo ibyo biratezwa cyamunara niho imana ihagaze ngo ikwishurire ideni aho abantu bari bakwiteze ngo uzapfuco niho imana ihagaze ngo iguhindurire amateka Esteri atambuka ari kuririmba ngo iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri arahindura aririmba ngo kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma mu maso hanjye hakomera nk'urutare umwami ngo afatwa na emosiyo atangira kunyeganyega yareba mu maso akabona ubwiza yabona amaguru akabona ubwiza turashimira imana ihindura amateka aho ari gusebera ukahererwa icyubahiro umwami ngo azamura inkoni baramubwira bati mwami uriya ni umuturage umwami ati uriya niwe mwiza niwe uzashobora ubusirimu ndashimira imana wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni habwa ikuzo mana yacu kuko urabikwiriye umwami ngo azamure inkoni Esther agatambuka ari kuririmba ati hahirwa mu mutima inzira z'igisiyoni iyo bageze mu gikombe cyitwa baka bahahindura ahantu h'amasoko kuko umwami imana izatabara nicyo gituma ntamwara umwami ngo amutunge inkoni twasomye ngo umwami aramukunda amurutisha abandi bagore amurutisha abakobwa bose amwambika ikamba mu cyimbo cya Vashiti
Wakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Hombeka amaso yawe. Ikona twusa dufasha. Ikona twusa. Hey, la la te sa te posenite. Akera bakwiringiraga. Akera bakwiringiraga. Ufite nitwifuza. Imana data kandi ni wowe ufite ubuzima bw'ibihumeka byose mu kiganza cyawe babose yawe bwije yawe tumaze kwangwa n'imiryango twabonye ineza yawe turi mu bikomeye karagura umuntu umugambi twabonye aho kuri umuntu mu rupfu ukamusubiza mu buzima Twabonyeho uhindura umuntu kuruta uko abantu bari bazi ko atazahinduka twese dusubije amaso inyuma twibutse Imana ifite amaboko aruta ibiduhiga warenge Esteri utitaye ko ari imfubyi warwanye urugamba abana b'abantu bashobora kurwana uko natwe turi mu iriniro twizeye kunesha kwawe wagiye turwanirira hari igihe twabonaga bwije twaba ngo ntiburaca hari igihe twabonaga birangiye akazi karahanze satana twongorera ko dusabye ariko uradusabazura mu 2021 2021 2021 twabonye neza yawe Uwiteka we dukomeje kukugirira icyizere kuko ari wowe ufite ubuzima bw'ibihumeka byose mu kiganza cyawe utubabarira aho watubonye kose aho twagize uburangare tukagutakariza icyizere utubabarire turagarutse rwose turakubwiye ngo twabanye n'abakera n'uyu munsi ni kukomeje kubana natwe tugukomeye mu mashi Imana irambyangikije indwara z'amayobera. Imana ikijije abantu barwaye impyiko mu iri teraniro. Imana yongeye umubare mwinshi w'abakizwa. Imana yiziye guhoza amarira ku bantu bari bari kurira. Hari ibikomere Imana yomoye. Turagushimiye Imana tugukomeye mu mashi tukuvugirije impundu urakabyarwa gaheka. Nituzakuvaho none niteka ryose amen murakoze cyane imana ibaho umugisha